kuri inshuro abatuye Rusizi ni byinshi bishimira bimaze guhindura isura y'akarere kabo mu myaka 2026 yose ishize, ariko bahisemo kubaratira isoko rito riri mu kagari ka Mataba mu murenge wa Nkungu ryuzuye ritwaye amafaranga y'u Rwanda miliyoni 12 aturutse mu mbaraga z'abaturage, akarere n'abafatanyabikorwa. Ngo byabasabaga gukora ibirometero bajyana umusaruro w'ibihingwa byabo mu wundi murenge wa Nyakabuye. Tubonye isoko twajyaga guhahira hariya mu isoko ry'Inyakabuye hakatubera kure, hataba ari Nyakabuye hakaba ari Nyarushishi mu birometero bigera nko kuri 50, ariko ubu ngubu turayaduhahira hano hafi. Iyo twa imvura yagwaga twashoboye utuboga twacu nyine, imvura ikatunyagira tugakwira imishwaro, ariko ubu ngubu urabona turubakiwe nta kibazo. Abaturage bemeza ko uku ari ukwibohora nyako kuvuye mu gukoresha imbaraga zabo, urugero bavoma ku nkotanyi zabahoye igihugu ubwo cyari kiri mu kangaratete. Ubwo bamaze kuryiyubakira basigaranye undi mukoro wo kurisigasira. Kayumba Ephrem, umuyobozi w'akarere ka Rusizi, niwe yabahaye. Icyo dusaba abaturage ni ukumva ko iki gikorwa ni cyabo, bagomba kukirinda nticyangirike bakireba, ntihagire umuntu ushobora kuba yacyangiza. Icya kabiri ni uko bagomba gukora, babonye ahantu ho gukorera heza, babonye isoko ryiza ryo gukoreramo, rero bagomba gukora kandi umusaruro bavanyemo bakumva ko bagomba kuzigama, kuko burya iyo winjije ntuzigame bivuze ngo ejo bashobora kugutungura. I Nyamasheke naho inzu 13 zashyikirijwe imiryango 13 mu murenge wa Kanjongo yavanywe aho yari ituye hadatunganye, mu gihe indi miryango 1000 yo mu murenge wa Macuba yashyikirijwe amatungo arimo inka zirenga 20 n'ihene n'ingurube 1000. Imana ibahe umugisha. Bamwe mu bashyirijwe inzu bavuga ko imyaka yari ibaye myinshi ndetse kabaka 10 badafite aho kuba inyuma yo gupfakara. Aho kurambika umusaya harabonetse, ngo igikurikiyeho noneho ni ukwiteza imbere. Sinzi uwansatura umutima yabona hera, niyo napfa nonaha nagera mu ijuru, kubera aho nabaga nagendaga ncumbika ncumbura n'abana, mbyaye 6 ngenda ncumbura n'abana, nta mugabo ngira nyine, ntawe yarapfuye. Ubwo ariko kubera ubuyobozi bwiza mana nta kintu nashinja uriya mubyeyi Paul Kagame. Mu bahawe amatungo harimo bakora imirimo inyuranye muri VUP. Aya matungo arafatanya n'ikiva muri VUP maze byombi bihamagare ubukungu. Bataraduha VUP yo gukora imirimo y'amaboko, nari narishwe n'inzara, nakoreraga 800 simpage, none n'ubundi bankubise ihene, ndagura indi hene ya 3 mfate mu 100,000. Ubwo rero nshimira umubyeyi wacu Kagame waduhaye uyu murimo, Imana izamuha umugisha azanarambe ku kazi. Nyamasheke iragenda ihindura isura ugereranije n'uko yari imeze mbere y'imyaka, kandi bigizwemo uruhare n'abaturage ubwabo. Mukamasabo Apoloni uyobora aka karere yabasabye gukomeza kwishakamo ibisubizo. Abaturage bamaze kwiyumvamo kwishyira hamwe kugira ngo biteze imbere bishatsemo ubushobozi. Ibyo ngibyo tukaba twumva ari igikorwa cyiza, twakomeza gukangurira abaturage kugira ngo baharanire kwiteza imbere ariko bishatsemo ubushobozi. Rusizi na Nyamasheke ututurere twumbi dufite abaturage bakabaka 800,000. Impinduka ku mibereho y'abahatuye zumbwa cyane n'uwahabaye imbere y'imyaka 2026 ishize. Nyamasheke itarajyamo kaburimbo, itaragira kaminuza n'ibindi. Uko niko Rusizi nayo yacungiraga kuri hoteli imwe, umuhanda umwe gusa wa kaburimbo, none ibi byose byikubye inshuro nyinshi. Urugendo rwo kwibohora bararukomeje. Theogene Twibanire mu Burengerazuba.